kiraro rero nicyo banyiciyeho twakigezeho numva baravuze ngo tumwicire hano ku kiraro baba bakubise uwiri mu mutwe ngo nibishira birasimbutse umuriro uratse timurambwira ngo ryama hasi urahita wigira mu ijuru. ntago bari bafite gahunda yo kurwana ahubwo gahunda yabo kwara kurimbura. Intambara turwana ni yanyu mwese kuko mwabonye abantu bakuye mu byabo, ntabwo baje inkotanyi zishaka ubutegetsi gusa, namwe zirabashaka, zirashaka kubamarira ku icumu. Amasatara afite imbabazi nabusa, ibiganza byuzuye amaraso, zari nk'inyamaswa z'inkazi zavukiye kwica, kurimbura no kumaraho. Nta gutaka, nta kuburoga, nta gusakuza ku buryo buhagije bwari gutuma bahagarika ubwicanyi. Byari nk'ibisimba byiteguye kugotomera amaraso y'abanyarwanda bari baratojwe kwica byonyine nta miyaga. Bo ntibabonaga abantu, ahubwo babonaga ibipimo, targets. Imitima yuzuye agahinda hafi guturika, ibyo ntabyo bari bitayeho, just barimo barimbura gusa. Umuborogo w'ababyeyi bagendaga babura ubuzima urusorongo, abana mu rufunzo sinakubwira. Abagabo n'abagore batakambira umuremyi bagira ngo barebe ko yabongeza izuba rya nyuma. Byari agahinda gusa. Les Hutus à gauche et les Serpentoutis à droite. Vite! Non, non. Les Hutus à gauche et les Tutsis à droite. Allez vite là! Allez, allez, vite! Vas-y, vite! Hey, zana kitansi inhererana. Ningoga! Ah, ça va. Comme ça, vous essayez de nous faire croire que vous êtes 12 des frères Hutus. Qu'il n'y a pas de serpent Tutsi parmi vous. Hein? Reka ntangire ngo ikaze kuri Fike Media. Uyu ni umuyoboro twifashisha tubagezaho amakuru agezwe mu bitangazamakuru bitandukanye mu gihugu cy'u Rwanda, yaba no hanze ndetse no mu bihugu bituranye by'u Rwanda. Nge nitwa Bazaza ngo ha ikaze. Ku munsi wa none nta washidikanya kuvuga ko abicanyi batambukaga nk'igicucu cy'urupfu, aho bamburaga abantu ubuzima ntacyo bitayeho, nta muwe, nta mbabazi, nta marangamutima, nta mishinyiko, mbega zari inyamaswa zigendera, nta bumuntu bari bafite. Benshi bajya gukurwa muri ubu buzima, bivuga ko wenda hari abavuze bati ndavuga babwira bari bagiye kubavutsa ubugingo, niba hano ariho ubuzima bwanjye burangiriye, reka ngire icyo nkubwira mbere y'uko nyambura ubugingo. Mu by'ukuri ntago nzi igituma ukora ibi, wenda ufite igikomere ku mutima cyangwa bakugishije ko ugomba kwanga abantu nkanjye, ariko nta kindi mfite kuguha none uretse ukuri. Sinigeze nshaka kukugirira nabi, nta ntwaro mfite, nta mutima uncira urubanza mfite muri nge, gusa niba urupfu rwanjye ari rwo ruzaguha amahoro, gushyira iherezo ku buzima bwanjye bikaguha ibyishimo, nta kibazo wabikora. Ariko mbere yo kugira icyo ukora, ndagira ngo ubanze unyumve neza. Ndakubabariye atari uko bikwiye, ahubwo ari ukugira ngo roho yanjye urukire mu mahoro ya Nyagasani, idafite aho ihuriye n'ibizigira by'ubugome n'ubunyamaswa bwawe. Sinifuza kuva kuri isi mfite ibizenga ku mutima, nyambura ubukingo nk'uko wabyifuje, ariko uzirikane ko ubuzima ugiye gutwara bwari ubw'umuntu wari ugikeneye gukomeza kububamo. Kuva mu mubiri ntago ari ibintu byoroshye, gusa yatanze ubuzima mu mateka ndetse n'ubuhamya, by'umwihariko ihamagarira urubyiruko kugira ejo hazaza heza. Hirinda amacakubiri, haba mu muryango mugari w'Abanyarwanda bari mu gihugu ndetse n'abari hanze. Rubyiruko rw'Abanyarwanda, mureke twifatire kuganga abantu bashaka kugarura amacakubiri mu gihugu, aho cyari kiri naho cyavuye turahazi. Mureke twibakira igihugu cyacu nk'Abanyarwanda, tuzagira ejo hazaza heza hazira amacakubiri, imibanire mibi ndetse n'ibindi byose byaza kumunga imibanire hagati myiza yacu twese nk'Abanyarwanda. Mureke duhaguruke duhagarare ku gihugu cyacu. Nta muntu ugomba gupfobya amateka yacu, byabaye kuba kurambere bacu, ariko natwe tudacuze neza bishaka kutubamo kuko ababiteye bakongera bakabiteza. Dukwiriye kuba maso, tukarebera igihugu cyacu, tukiteza imbere kandi dushyize imbere gahunda ya leta yo kubumwe. Ni kenshi uzumva ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bapfobya amateka y'u Rwanda. Aka ni akazi kacu nk'Abanyarwanda. Mureke twumve ko tugomba gushyigikira igihugu cyacu nk'urubyiruko,
izo mbuga nkoranyambaga bifashisha badushyira hasi natwe twazifashisha tubasha kuzamuka kandi tunyumuza ibinyoma biri kubabeshya kuri izo mbuga nkoranyambaga. Ibyo bavuga ko bitaho cyangwa se bidahari birivugira kuko ibihamya byabyo birahari. Babishaka nabyo twabibaha usuretse kwigiza nkana kuko nabo barabizi neza ko bihari barimo kwigiza nkana. Bashaka rero bashyira agapira hasi twe nk'urubyiruko tugahaguruka tukavuganira igihugu cyacu kugira ngo tuzabeho twishimye kandi dutekanye mu gihe kizaza. Ariko kandi nkubutsa ko byose kubigeraho bidusaba kwigira ku batubanjirije. Intore zirusha intambwe His Excellency Paul Kagame ni urugero rwiza rw'umuntu wabashije kugendera mu murongo mwiza w'abanyarwanda. Ni intore izusha intambwe kuko byinshi yakoze bigomba kumugira uwa mbere kandi azahora ari uwa mbere haba mu Rwanda rwabanje ndetse n'uruzaza. Ariko kandi birashoboka ko haza n'unduzamurusha gusa ibyo yakoze ntabwo tuzabyibagirwa. Ni umuntu udateze kwibagirana mu mitima y'abanyarwanda twese, kimwe namwe mwese mukeneye kugira viziyo. Dore umuntu ugomba kubabera role model His Excellency Paul Kagame. Ibyo yagezeho byabera isomo buri wese hamwe no kwifatanya n'abanyarwanda muri rusange nagiye twubakira igihugu tutatinya kuvuga ko ari igihugu cy'amata n'ubuki ugereranyije n'uko cyahoze mbere. Ni ibintu bisa nkaho bitumvikana, ni ibintu bigoye gusobanura, ariko mu by'ukuri Imana yabanye natwe. Haleluya.